Ntuye i Masaka, niho mvuka. Masaka ya Kigali, ya Kicukiro? Hano Kicukiro. Hano hari ishyirahamwe ry'abantu b'abarozi barenga 50. Oya. Umva gatoya. Bo baranakoteza, na mama abamo. Mama wawe ukubyara? Umbyara nawe aba muri iryo shyirahamwe. Nanjye kera bashatse kurishyiramo ndabacika. Bararoga i Masaka, barakuroga, bararoga, nicyo kintu bakora, nta kindi kintu bakora. Akaga karatera noneho. Reka nkubwire, inanga noneho hari n'umukecuru uyigendamo. Agenda mu ipusi se? Ye, akagutera, wayikubita ejo akakubwira ati: "Wankubitiraga iki?" Ayiwe! Yego. None se uwo mukecuru ari mu itsinda mama wawe abamo ry'abarozi? Aha cyane, iyo ni inkoramutima cyane. Yampaye inka yanjye, ubana ute na nyoko? Ah, jewe iyo umuntu ari sekibura muhunga. Ubwo wahunze mama wawe? Yewe, kera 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 nari mfite inka zose, arazica, arazimara. Nyoko? Yewe data, byihorera, abana yarabamaze. Ibyo bintu ubwo ariko ni ibiki? Usabye. None se umbwishije ukuri? Yego. Nyoko ukubyara nawe ari muri iryo tsinda ry'abo barozi? Uzi uburozi agira ukuntu bungana ariko wa mugabo we? Mama wawe? Mama umbyara wamyaye yanyejeje imyaka 5. Iryo shyirahamwe ry'abo barozi 50? Yego. Bari aho ngaho i Masaka banakoteza? Barabyara n'abandi, bagenda babyara n'abatoya. Oya se kandi, ni ukuvuga ngo bararokirita? Ye cyane, bati: "Wowe mushyashya tuzaguhamagara atatu, ugende umuturogere, we ntabwo akuzi." Agasozi ntuye i Masaka, niho mvuka. Masaka.